Ni karibu cyane mu kiganiro cy'uyu munsi muri kumwe na Natasha Kiza niba ari bwo bwa mbere uje kuri channel ntugende utabaye umwe mu bantu badukurikirana kuko tubagezaho video nyinshi cyane zuba ku rukundo aho kugira ngo rusenyuke. Uyu munsi rero ndagira ngo mbahe video ngufi ya cyane mbasobanurira ni hehe mperereye ndetse ni kuki ntari gushyiraho video nk'ibisanzwe. Nkuko hari video zimwe nigeze mbivugaho yuko ndi mu shuri so ishuri navuga ko ari ryo rimuri haye cyane muri iyi minsi igatuma nta postinga nkuko byari bisanzwe gatatu mu cyumweru nkuko nahoraga mbikora mbere. Muri iyi minsi rero ndi muri stage ikomeye cyane aho ndimo ndakorana n'abana batoya. So stage yanjye rero ikaba iri mu shami ryo navuga ry'uburezi kuko nigiye ibintu byo kuba umwarimu ubu rero nkaba ndimo ndakora iyo stage kandi ikazaba izarangira mu kwezi kwa 12. So icyo rero nicyo kintu kimwe navuga yuko kitumye ntagaragara cyane muri iyi minsi ariko mbizeza yuko mfite video z'umwimerere ziri kuza mu ntangiriro z'ukwezi gutaha no kuvuga mu kwa 11 niho ndatangira kubaha ama video meza asobanutse kandi afasha cyane muri mu rukundo. Alright, so nibyo rero nagira ngo mbabwire uyu munsi impamvu ikintu ari kuboneka ndetse nanababwira yuko mbakumbuye cyane bimwe bidasanzwe nkuko bamwe babinyereka banyandikira kuri Facebook, abanyandikira kuri Instagram yanjye, abanyandikira aho ngaho ma comments ndabibona kandi mbashimira cyane uburyo mu by'ukuri mungaragariza yuko munkunda ibyo biranyubaka umunsi ku wundi. Alright, so nibyo ngibyo rero nagira ngo mbabwire kugira ngo abahoraga bibaza bati mbese aherereye hehe muhamenye kuko ishuri rimereye nabi cyane. Alright, so naho utaha rero Imana ibarinde aho muri hose kandi munsengere cyane ishuri ryanjye rizatambuke neza mu kwa 12 nzabe narangije amahoro. Alright, Imana ibarinde naho utaha. Ciao, bye bye.